kora subscribe kuri zacu film, kora subscribe kuri zacu film, ubundi ukomeza kureba umwitozo ngororangingo cyangwa se ngororamubiri ngiye kujya ntanga ahangaha. Ini team turimo turagenda tubuildinga, ndetse ino team tugiye kujya dukorana ibintu byinshi cyane, hari igihe muzajya mumbona cyangwa se mubone team. Uno munsi rero abahungu banjye ngiye gutangira mbigisha ya boro naberetse ejo, ni kata nshyashya y'inyarwanda bayita insuku. So nkuko mubona tugiye gutangira, ariko nta myenda bafite wenda za kimono n'ibiki, turatangira na babiri uyu munsi, ariko abantu bamaze kwiyandikisha bo ni benshi cyane. Sasa uri kumva we makote kure discipline, yes waru yego yes uri kumva so ni discipline hano ukora kuri discipline ya uri kumva manzu gire gutyo ugire gutyo kandi ni mufite inzara mugomba gutangira guhita muzica mwese ikindi kandi yes narababwiye ngo turimo turakora kata inyarwanda, ntabwo nshakongera kumva ngo yes tumujyemo ngo yego mwigisha yes muri kunyumva yego mwigisha hanzara tuyinzara za witukata inzara noneho tugiye kumanuka gake gake turamanuka, umugongo ugomba kugira gute, umugongo ugomba kuguma hejuru, ntabwo nshaka ngo mbone akagongo kagiye gute sibyo kugeza urutse kugeza ugize gute yego mwigisha kugeza urutse twagiye ntuhuza amaguru kandi amaguru agume agize gute arambutse twagiye umanuke twagiye kora hasi Quadi, twagiye kugeza urutse uri mu sije rumba ino uyu muno mukino ngurura mubi umukino utagomba kujya ukora wonwe ibitabi ntabyo eh ntabyo eh ntajyo mwigisha eh okay twagiye tujye gufata kaguru sibyo yesa tujye gufata kaguru kugeza w'inyari siko bimeze twamwigisha twagiye utemo birasa ko bitemo birasa kugeza w'inyari uvu yewe ndi metre mangomba kugira gute mangomba rimwe na rimwe kubareka ure kuri makoti zamura urimo neza zamura kumahoga garukana ude kuri kura akumwe iki kwifata gutya ukaguma gutya yaramanani mumwe iki mwigisha urwarwa turarureka uko bimeze mwigisha byana ndiranya urwaga rwabaye rwinshi guys twanze kujya turambirana, turashaka kujya tubakora utuntu duto cyane, ariko twongera kubabwira ati mukore subscribe hano kugira ngo mujye mukomeza murebe utuntu twinshi cyane tuba tugenda tubereka, ndetse nawe mu gihe uri mu rugo ukajya gute nawe ukadukora. Thank you.
Ah!